Byanze mfata umuzungu iyo byanze, sinjye bitera, niko biteye. Ngende hasi, ngende hasi, ngende hasi, nyinjirira uzanye take away, ngende hasi. Abasa bimeze bite? Utegereje cya cyakabonye se? Akamfa kudira. Aho ngo kinda mbi. Humura, turagisangira. Tava hano se. Barabashutse. Barabashutse sha. Nanjye turagisangira. Tugiye kurya. Kuki ugira imbeho? None se niba ariyo masaha mbonye yo gusura abashyitsi? None se amasaha basura na saa Ngiye sita? mbyukira mu kazi. Abandi basura mu Mbyukira mu gitondo, kazi. ntabwo basura Mbyukira mu saa kazi. sita, uri kubyumva? Ahubwo se kiraza ryari? Igiki? Umva, si jye uyu mutipe naramumenya. Ese ubundi Asigaye aza kubera corona, ntugire hari ikizi. Ubundi muri corona umaze kumenyera ko muri corona barya. Mubwize ukuri, uzongera kuza yifatishwa ngaha mu gipangu mu saa sita. Yesu, nzakumena n'agasuzuguro. Mi nombre es tu padre, mi nombre es tu padre, mi nombre es tu padre. Go and ask your madre. Mi Cyaka cyaje wi, cyaka cyaje, cyaje, cyaje. Wowe icara ko. Mwe muretse tubanze dusenge dukinari. Mana yacu, turagushimiye kuko uri igi yacu bro, niyo mpamvu nkuragije aya maniga yanjye, guyaho imigisha, uyarinde imikasiro ya za makuberi ndetse na za rupita na za makangu zose ziyagendaho. Mana yacu, ngwino ubane natwe, umenye n'ababarara bakubiswe batigeze babona pozo. Nibigenda uko ushaka, tuzagutwikisha sitatu. Kiramani we, ibi nibyo wakoze? Azi ko aribwo bwa mbere twateka ibiryo byinshi. Ibiryo bitahaza n'umushwi w'inkoko. Hari ibyo wahashye se? Ye. Hari ibyo uba wahashye. Ariko ubundi ibyana nk'ibi byarerera muri bote cyane mu masogisi. Umva mubwira cyane, urana akantu kayiko kari kazi ubusa, ngukomagurire ubone njyewe. No, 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 no.